Murakoze cyane reka nkugezeho tuno tumwe na tumutaruzi muri did you know hari ibintu nshaka kukubwira ntekereza kutarusanzwe zibyanze bikunze hanyuma rero nawe ukaza kumbwira icyo wigiye mu nama y'umunsi kandebe ni nka bingahera nk'ibintu nka bitandatu cyangwa se bitanu ngiye kukubwira indege yaba yarigeze kugira ibiro byinshi ku isi mu ndege zose zakozwe hari yitwa Antonov cyangwa se Antonovan 2025 niyo ndege iremereye yaba yarigeze kubakwa cyangwa se gukorwa ku isi iyi ndege ipima ibiro 285 ahubwo njye natekerezaga ko indege kurikije ukuntu kiba kingana natekerezaga ko ibiremereye kurenza ahangaha ariko ibiro hafi 300 nabyo ni byinshi ibiro 285 y'iyi ndege nibyo yigeze gupima ikindi ndashaka kukubwira igihugu gi producing cyangwa se gikora gold zahabu gikora zahabu nini cyane ku isi icyo gihugu ni China nicyo gikora zahabu ya gold nini cyane gikora China ikora si zahabu nini ahubwo nicyo gikora amazahabu menshi cyane ku isi nubushaka gold kabisa ibintu bya gold uzajye kubariza muri China wowe ndusanga binahindutse kuko nyine igihugu nicyo kizikora hanyuma ikindi nakubwira igihugu gi producing cyangwa se gikora andi mabuye y'agaciro nanone ariko yo mu bwoko bwa silver ni Mexico nayo niyo nicyo gihugu gikora cyane ama silver menshi ibintu byose ubona bya silver bisa nka silver machinete ibiki byose umva nugera muri Mexico uzamenye ko ari ugomba kubibariza ushobora gusanga bihendutse kuko igihugu nicyo gikora ama silver nyine hanyuma copper biri mu bwoko bwa copper uzabisanga muri Shilo niho bakora kopa. Hanyuma ndashaka kukubwira uburyo umukino wa betting ari mubi. Nunabikora ntuzatume biba nujya guko bettinga cyangwa se nujya muri iyi mikino y'urusimbi. Imikino y'urusimbi cyangwa se ibintu by'ama video games ibintu bikugira addicted ukabimbata kuri byo uzabyitondemo kuko ndashaka kukubwira uyu mugore wabuze hari umugore wabuze mu gihugu cya China ndi no kubona ifoto ye rwose nkabona wagira ngo amaze imyaka n'imyani ko ataba ku isi hari afite ahandi hantu aturutse uyu mugore yamaze igihe yarabuze famiye yiramubura batanga amatangazo bagira bate baramushakisha baramubura kumbe amazi imyaka 10 ari muri cafe akina video games for 10 years ku myaka mu gihe cy'imyaka 10 ari muri ibi bintu by'urusimbi n'ama video so think twice ibi bintu bishobora kukwangiza mu mutwe ku buryo wumva ubaho nta kindi kintu ugomba gukora ubibuze wanasara okay, ibindi nagombaga kukubwira ko ndabona bikiri byinshi ariko reka nzabikubwire ku wa mbere kubera ko okay, reka nkubwire ibindi bintu nka bibiri. Hari ikintu bita myth, hari n'ikintu kitwa truth. Myth ni bya bintu wumva ngo bavuga ngo ngiki kirazira kandi ugasanga nta mpamvu kizira ahubwo hari ukuri kwahishwe utamenye. Hari igihe abantu bakubwira ngo buriya biba byiza iyo umaze kurya ugahita uborosa amenyo ikintu cyose umaze kurya niba umaze kurya saa sita ukiborosa mu gitondo wabyutse uri borosa nijoro uri borosa sanga uriya kantu uri borosa ngo nibyo birinda amenyo yawe sadly mistake ahangaha ni ukwibeshya ukeneye kuborosa amenyo yawe inshuro ebyiri byibuze ku munsi in the morning ubyutse na nijoro mbere y'uko uryama abantu mutoza amenyo mbere y'uko muryama abeg bituma amenyo yawe atararana mikrobe zaturutse mu biryo ubundi ikintu gitera amenyo kubora ni iyo sukari wararanye mu menyo amasaha 12 cyangwa se wenda niba unaryama 8 tekereza nawe ibyo bintu byose biri hagati y'amenyo nibyo bigenda byangiza amenyo niba utajya uborosa mbere y'uko uryama nakugira inama muvandimwe
try bigerageze hari abantu bajye bagura ama vitamine ngo umubiri wanjye ukeneye ama vitamine ngo bambwiye ngo ko mburiye vitamine ngo nkene ngo niba ushaka umuti wa peti ngo genda uguri iyi vitamine my dear docteur wenyine niwe ugomba kumenya vitamine ubura cyangwa se ukeneye mu mubiri wawe niba rero wumva hari ikibazo ufite ko ukeneye iyo vitamine ugende docteur ayikwandikire hanyuma ujye muri farumasi uyigure ariko wewe wikwimagine kuko hari izo ushobora gufata zikagutera ubundi burwayi bwa gukururira n'ubumuga Nikesu utarubizi rero Yes rero mwisa yacu ya mbere ikiganiro umva isanganyamatsiko twaganiragaho twagiraga tuti ese ubuzima bw'umukozi ukoresha hanze y'akazi burakureba wowe nka boss kuba yaba nk'inzoga cyangwa sitabi yaba ajya mu bagore cyangwa se atabajyamo yaba ari umugore akajya mu bagabo ibyo birakureba cyangwa ukikureba nuko agutunganyiriza akazi gusa nuraza kumbwira uko byombi Sango star hello karame burakureba kubera ko aramutagiye abashimo ajya mu mukabari ari umushinzi Fakuba kazi kawe naje nka gatunganya ubuzambira ngo mvuye mu kazi sinemerewe kunywa icupa se uzambira ngo ntabwo nemerewe gusura umwana numva nshaka ibyo ngibyo uzabimbira nka boss birakureba cyangwa ninjye kugira nzakumenyesha kugira ngo umenye ko mbikora cyangwa ntabikora ariko dutekereze ko uramusigire impanuka n'umunda kazi kanishije kaba kagiye gupfa ntare se uzajya intwaro ngeze mu rugo kugira ngo wizere ko nta mpanuka nkora ariko wavuze ngo kubimenya byatisha akazi ntabwo ubuzima njyewe niba nagukoreye akazi ubwo ndenze ikigo cyawe ibindi ntibikureba ndamutse natabizi sawa ariko ndamutse mbimenye kuko byagarika nabihagarika inyamvuga ibintu mbiciye ku ruhande hano ntuye abaturanye barabizi bumva isango abo mu isantere wacu barabizi bumva isango urebye abana majije guforoma bakagira nkababwira nti ugeze kuri uru rwego washadukuna ushinga akantu kawe hirya urebye za utunga bariyo bagadi banije na benshi cyane kandi mbashimira yuko ibyo babaga baje kureba cyangwa kwiga babimenyaga bakabyaza umusaruro bivuze iki rero nta mpamvu yo kuvuga ngo niba ufite umukozi urashaka kumukoresha nk'aho indogobe yawe mpaka ashaje agashangukira iwawe njyewe mba numva yakagombye gukora ariko kazagera igihe mu mafaranga nkuyeho akajya kureba ikindi nawe yiremera nkafata abandi bana kuko urubyiruko ruba ruhari narwo rukagira icyo rwigezaho ngenda ari nako ngenda mvanga mu butumwa mwagiye mwandika kuri Facebook ndi kubona muhira yagize ati gitondo cyiza Claudette ati nsanganyamatsiko ni danje kabisa ati ngiye numva boss ikintu kimureba ari akazi akazi yaguhaye ati niba nawe inshingano utazubahiriza neza urumva agomba kureba iki byica ariko niba njyewe mbasha gutunganya akazi ke ibyo ubuzima bwanjye bwo hanze ntabwo bumureba aje atazambwira ngo ntabwo nshaka kugendana na runaka ntabwo nshaka kukundana na runaka ndangwa yaba yigize nk'umubyeyi wanjye kandi rwose ntabwo biri mu nshingano ze ati Claudette urakoze cyane ndasuhuza abakunzi b'isango star bose by'umwihariko tubyuka tujye ku murimo witwa Frederic yagize ati gitondo kiza mujyanama wacu turagukunda cyane ku isango star udukorera umuti ati cyo navuga kuri iyo nsanganyamatsiko rero njye bonemera ko boss ashobora kuba yambaza ibitagenda neza abona mu kazi ntangiye kwitwara nabi ariko ubuzima bwanjye ntabwo bumureba kimwe nuko mwarimu icyo mupfana ari ukutsinda amasomo ye ariko ntabwo agomba kumenya ko waburaye cyangwa wabwiriwe ubasha kubihandoringa byombi ati nta mpamvu zo kukwinjirira mu buzima wana mwajyemo mu bitekerezo bitandukanye bamwe bati ni boss wawe abagomba kumenya uko bimeze abagomba kumenya imyitwarire yawe hanze y'akazi kuko uyo witwaye nabi abaturanyi yahuba muri karitsiye kubanye n'umugore wawe familia yawe ibyo bibazo bya affect akazi ke mu buryo bumwe cyangwa ubundi tekereza nawe waraye mu kabaruka zindukira mu kazi kabone nubwo wabikora ibyo wagombaga gukora ariko ntubikora neza nk'umuntu waraye aruhutse waraye ameze neza hari ibyo atagomba kwinjira mu boss nawe ntabwo agomba kurengera ariko hari ibimurebano marawa hari ibimureba uko byagenda kose kubera ko niba warwanye na runaka ejo bakakwandika mu binyamakuru ngo uyu mukozi ukora mu kigo kinini kiki yarayarwanye n'uyu bigenda gutya urumva nawe biri kugenda byangiza izina rye mu buryo bumwe cyangwa ubundi najya kubona abashoramari bazatinya gushora mu kigo cye kubera ko gifite izina ribi hari ibyo nawe ugomba gukora ukabihisha nta tekereza nawe gukoresha bakubuzaniye umukozi umwe urumugi wamuha akazi
no y'umuntu ni ikiyobyabwenge kandi ubwenge bwayobye nyine ubushobora gukora terrible things ubugomba ubushobora gukora ibintu biteye ubwo boss rero ntabwo agomba kurengera ngo aza kubaze ngo yo n'umugore wawe muzabyara ryari ngo se ngo ngabana ngo byagenze gutya na gutya ngo kuki wamujyanye muri iki kigo giciriritse kandi ngo umushahara uyu n'uyu ibyo ntwenda ntibimureba ariko ibigendanye n'imyitwarire yawe byo biramureba 100% biramureba kubera ko niwitwara nabi rwose mwembi bizabagiraho ingaruka kandi nanone hari wambwiye ngo wamwirukana ngiye nkwirukanye nange mba mpombye kubera ko ngiye gufata ikindi gihe cyo kwangaje undi mukozi ngiye gutanga ikindi gihe cyo gutanga amafaranga yo gutanga andi matangazo ndangisha mvuga ngo ufite ibi nibi nibi mfite naze mu hakazi nanone ngiye kumwigisha giye guhera kuri zero agira indi experience runga nange mba ntaye gihe kandi nyamara we warumaze kubimenyera washoboraga kuba wampa umusaruro no kuvuga ngo mba ngiye gusubira inyuma nange bose rero ikigendanye n'imyitwarire kiramureba kuko nunasezera azaguha recommendation igaragaza uburyo witwaye muri icyo kigo kirango ngaye ngukore